Non è un'idea di finire.
Igikombe kirakomeye kirimo insibo rwose kirimo insibo rwose zatutanu bitwa kugitinda mu rudomo urahaze mu rudomo muri wacu iwawe w'impyisi nta mpyisi kera zaba urabona insibo zirimo ukuntu zimeze iki rero iki gitariro igikombe cyiza cyane rwose urabona ndagata Ibe tugeze mereka ntabwo ari ibyo gukina ntabwo ari ibyo gukina rwose ntahengekereza ibi kera byahoze nkaba nitwa Rwagihuta igikombe rwose bampaye igikombe kinywiriye rwose kinsinze igitego icyenda muri Karaza Akarere ka Karongi Umurenge wa Murundi Akagari ka Karongi umudugudu wa Bwenda Yego Tindi yazirutse Karaza guhunga ndabara rwa Buganza Yarayabagweshe ngo ugiye ubusasamara na hasasamahu Naba ni umwe mu bakurikije Petero Abambonye barishima ati iyo bambonye bibuka guhinga ibigori bitewe na sapuni ati muturiza bahigiye mu bihugu byo mu Budage barabanyarwanda ati baturize timwaramutse natwe twaramutse mu Rwanda timwicare mu
Nuko mwihangane koko iyi ni isungu.